umva uri guhumura neza pe wow ukumva umuntu arakubwiye ati nkunda ukuntu uhumura neza Hey guys, bihe byiza kuri wese ukurikiye detani, reka nizere ko umeze neza cyane, reka nizere ko we wakoze subscribe na utari wayikora umeze neza cyane, reka nizere ko aho muherereye hose, mukomeje kugubwa neza. Hanyuma nk'ibisanzwe nge ndiyane mahirwe ngitubana hano kuri YouTube channel ya detani, turebera hamwe ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Nyemerera rero manze nkwisigureho nukuri reka manze nkwisigureho kuba muri aka kanya bitakunze ko mugeza y'ikiganiro gitandukanye nkuko nari nakubwiye ariko son bizagenda neza muri kiriya cyumweru rwose ndumva bizakunda ko tuzarebera hambwe ikiganiro ndimo ngaragara cyangwa se nkwereka ibintu bigiye bitandukanye ndakeka mwumva bariye uyu munsi rero ndatekereza ikiganiro tugiye gukoraho warugikeneye niba utarugikeneye hari na mugenzi wawe warugikeneye ariko ndatekereza nawe warugikeneye kuko mva namo ni ibintu utabikeneye uyu munsi rero ikiganiro cy'uyu munsi ibintu giye kukubwira nibyo twavuga ngo amabanga yo guhumura neza umunsi wose ukirirwa uhumura neza uko wavuye mu rugo mu gitondo uri guhomora ukageza nimugoroba ariko ugihomora ku bakobwa ho rero nakarusho turabizi neza ko iyo uri guhomora neza uba wumvusa neza noneho njyewe noneho njyewe mvuze ku ruhande rwanjye mana yanjye ubwo ngubwo uko nakambara kose uko namira kose nzi ko nari guhomora neza banumva nyine nacyo nakoze mbanumva biraho ngaho banumva nyine bisanzwe nyine ariko iyo wambaye neza ukaburi guhumura neza wagikemuye umunsi rimo arangwa no guhumura neza you know guhumura neza rero ni kimwe mu bintu umuntu wese yakishimira kubwirwa sibyo bigendana no kugira isuku kwitaho neza ndetse n'abantu nibakunena sibyo nubwo gukoresha deodorant spray cyangwa se perfume bituma uhumura neza hari igihe bihita bigushiraho gusa nkuko nabikubwiye muri iki kiganiro ngiye kukubwira ibyatuma uhumura neza umunsi wose nimba rero uri umuntu ushaka gufata impumuro yawe nziza ukayihorana umunsi wose cyangwa se amasaha menshi ngiye kukubwira ibintu bishobora kugufasha ukajya ugera nimugoroba ugataha mu rugo ugihumura neza nkuko wagiye mu gitondo kimeze ikintu cya mbere rero cyangwa se ibanga rya mbere ugomba kwitaho ni ukwitera body spray cyangwa se perfume gitose ibanga ryo guhumura neza ni uko iyo umaze koga nago uba ugomba kwiyumutsa cyangwa se kwihanagura ahubwo witera body spray cyangwa perfume yawe nyine yo ku mubiri atari za perfume zose ubonye cyangwa se body spray zitagenewe kujya ku mubiri kuko ushobora kwitera perfume cyangwa se body spray zitari zo ku mubiri zikaba zagutera amareje agiye atandukanye rero ni ngombwa ko wakoresha ama body spray yabigenewe rero iyo umaze kuyisiga ubundi urayinogereza ku mubiri wose umaze kwinogereza neza urarika amazi yagusigaye hakuma utayahanaguye nago rero bigufata umwanya munini nkuko wabitekereza ati ubuse ni nihanagura ndagenda ryari ndava muri dushe ryari nze gutegereza kwisiga body spray inyuma ukireho ryari ni ibintu nyine bisaba gufata kanya kawe niba wafataga iminota 20 cyangwa se 30 witegura ngo ugende ubwo urongera utunota dukiye kugira ngo uhora uhumura neza irindi banga rya kabiri nakubwira kugira ngo wirirwe umunsi wose uhumura neza no kwita hari hasi ku bakobwa cyangwa se ku bagore ukuntu uhumura hari hasi ni ikintu kiba kiduhangayikishije cyane ukumva birahangayikishije cyane nyine kuko naho iyo udahumura hasi neza ntago wahumura neza rero ushobora gukoresha amasabune atandukanye yabigenewe koza hari hasi nyine gusa ahangaha nakubwira isabune yitwa gentle ni isabune ushobora gukoresha woza hano hasi sibyo woza hasi mu gitsina imbere ariko ushobora gukoresha isabune yoroheje nyine idahumura cyane iyo ukoresheje rero isabune ihumura nk'ibintu bibi cyane kuko ari byo bituma ahubwo humura nabi
Ni byiza rero niba wumva wowe ushaka koga isabune wakoresha isabune yoroheje idahumura cyane nyine ihumura biri soft turabizi neza ko nubundi iyo wisize ibintu bihumura cyane noneho bigeraho ukanuka rero no koga isabune mu gitsina bisaba ya sabune iri idahumura cyane gusa nanone nubwo mubwiye ngo ushobora gukoresha isabune bitewe nibyo wowe wifuza abaganga benshi ubundi bavuga ko koga amazi yonyine biba bihagije ariko wumva ushaka koga isabune nabyo wajya ushaka amasabune atandukanye gusukira inda za sabune zihumura cyane kandi koga isabune zabigenewe navuga isabune ukazoga isabune yose ubonye hari isabune zagenewe koza mu gitsina cy'abagore ubwo rero ubaye nawe wumva wakoga isabune wajya ushaka isabune nyirizina yabigenewe kandi ukirinda nyaboneka isabune zihumura cyane ibanga rindi ryagufasha guhumura neza umunsi wose ukirirwa guhumura neza rwose no gukoresha deodora ndibaza ko abantu benshi basanzwe babizi ko deodora ari imwe mu bintu wakoresha kugira ngo wiri guhumura neza umunsi wose deodora rero deodora naga ari perfume nago nzakora ikiganiro nanone kizababwira gutandukanya deodora na perfume nzakibakorera rwose nzabibabwira gusa muri kano kanya katuvuge kuri deodora rero ndatekereza waba ufite amafaranga menshi cyangwa se ufite amafaranga make mu bushobozi bwa ushobora kubona deodora ijyanye nibyo wifuza ubaye warapanze bije yo kugira ngo uyiteho bwawe rero niba ukoresha deodora nayo iri mu bintu bigufasha kwirirwa umunsi wawe uhumura neza ndatekereza ubundi gukoresha deodora byakabaye nk'itegeko kuko deodora ntabwo ihenda nago gukoresha deodora bihenda bivuze ngo rero ubundi byakabaye nk'itegeko nanone rero ushobora kuba uhise utekereza ati none se ushobora gukoresha deodora cyangwa antitranspirant rero biratandukanye kuko deodora igufasha kutagira icyuya ngo kikunukeho mu gihe antitranspirant igufasha nyine antitranspirant igerageza kugabanya icyuya ugira uko kingana ikakigabanya warimo muri mu byagufasha kugabanya icyuya ugira ari yo nyine antitranspirant ni twa tundi kenshi na kenshi usanga abantu bisiga mu kwaha cyangwa se mu ntoki bitewe n'aho ugira icyuya ni ubundi abantu benshi bakunze kwisiga rero iyo ukoresheje antitranspirant yonyine bitewe n'uko icyuya ugira kingana nibyo wakoze umunsi ushobora n'ubundi kukizana kikaba cyakunukaho ariko iyo wakoresheje deodora nyine bigufasha kuba wagira cyacyuya ariko nikikunukeho rero ntabwo bihagije ko wakoresha deodora yonyine mu gihe usanzwe uzi neza ko ugira n'icyuya ni ngombwa ko wakoresha utwo tuntu tubiri ugakoresha deodora ugakoresha na antitranspirant icyarimwe kwisiga amavuta ahumura neza nabyo ni ibanga rikomeye cyane nakubwira muri kano kanya naryo ryagufasha kwirirwa umunsi wose uhumura neza amavuta yawe rero ukuna humura biri mu bintu bikugumaho igihe kirekire kugura amavuta ahumura neza rero bishobora kugufasha guhumura neza umunsi wose ikintu kimwe nuko akenshi usanga amavuta ahumura neza atera umwera mbese nagaba arimo moisturizer cyangwa se abari ntagaba yoroshya uruhu cyane bihagije guhumura neza rero ufite umwera nta kigenda cyabyo ushobora rero kugura amavuta asa neza cyangwa se adahumura cyane ariko agatuma umubiri wawe umera neza ndetse bityo ukanahumura neza nyine biringaniye rero igihe ujya kugura amavuta jya umaza wite ko amavuta se ugiye kugura arahumura cyangwa aranuka nubwo nyine twese twumva bitandukanye gusa nanone niba ubajije umuntu wenda wari uri aho hafi ugiye kugura amavuta ukumva ati se aya mavuta ari guhumura gute akakubwira ndumva nazi nyine ujye uhashira question mark wibaze ni se aya mavuta koko niyo ngomba kwisiga umunsi wose akanyirirwaho igihe cyose dore ko n'amavuta atajya apfa gushira vuba rero ubwo niba uyaguze ahumura nabi n'ubundi nk'ibyo nakubwiye ko ndi kukubwira aka kanya
guhumura neza ntabwo bizakunda. Rero n'ujya kugura amavuta, ajya wita kugura amavuta ahumura neza cyangwa se amavuta adahumura, ukoreshe ama perfume, amadodora, ama body spray atandukanye kugira ngo uzane ya mumuro ushaka. Gukoresha lingette mu mwanya wa toilet paper nabyo ni bimwe mu bintu bizagufasha kwirirwa umunsi wose uri guhumura neza. Iyo ukoresheje toilet paper cyangwa se papier hygienique birazwi ko ubudahanaguye byose ngo bishire. Birumvikana ko ibi biri mu bintu byatuma udahumura neza. Niyo rero bitakumvikana ariko lingette iri mu bintu bizagufasha gukuraho byose, umwanda wose ikawukuraho ndetse ukagenda wizeye isuku yawe. Ubonye rero lingette ziri flushable byaba byiza kurushaho cyangwa se ukaba wanakoresha amazi wiyunyuguza, nabyo byaba byiza kurushaho kuko byagufasha kwizera isuku yawe ko imeze neza, bikagufasha rero kwirirwa umunsi wawe wose uhumura neza. Kimwe mu bintu bishobora gutuma udahumura neza mu kanwa ni ibiryo bifata hagati y'amenyo. Rero kugira ngo wirinde kuba wagira impumuro mbi iturutse kuba mu kanwa kawe harimo ibiryo, wakoresha icyo bita floss. Kugira ngo rero ukuremo ibyo biryo byafashe mu kanwa wakoresha floss. Gukoresha rero floss birinda no kuba wagira ikibazo cya dental cavities ndetse bikanarinda kuba wagira ikibazo cyangwa se warwara ishinya. Warangiza ukibrosa, ukabrosa ururimi ubundi ugakoresha mouthwash. Ni byiza rero kwibrosa buri gihe umaze kurya, bityo rero bizatuma uhumura neza mu kanwa igihe cyose. Gusa bidashobotse ko wa kwibrosa tuvuge nka saa sita kubera uri ku kazi warya nka bombo irimo miti. Irindi banga rero rya gufasha kwirirwa uhumura neza umunsi wose ni ukwisiga vaseline mbere yo kwitera perfume. Ndakeka ibi ngibi hari umuntu, hari abantu benshi babizi kuko birazwi ko mbere yo kwisiga perfume, iyo wisize perfume mbere abenshi nyine barabizi. Birazwi ko iyo wisize perfume mbere yuko wisiga igikotoro cyangwa se ari amavuta nyine arimo petroleum, perfume ishobora kukuvaho vuba. Ariko iyo uyisize mbere nyine bishobora gutuma ya perfume ikumaraho igihe. Vaseline cyangwa se andi mavuta arimo petroleum afasha perfume kugoma zihumura igihe kirekire. Ugenda wisiga aya mavuta bitewe naho uziwe wisiga, ushobora kuyisiga mu mugongo, ku gatuza, mu ijosi kugira ngo ubone uko witera perfume. Ukundi kuntu wakoresha vaseline ni kuyisiga ahantu witera perfume honyine nko ku ijosi no kwitama. Niba ariho uteganya kwisiga perfume yawe, siga vaseline aho ngaho nyine uteganya kwisiga, ubundi uhite ushyiraho perfume. Indi nama rero nakugira, niba ukoresha perfume nawe ujye wirinda kuburanije kwisiga perfume, uhite uyinogereza. Niba wisize perfume uyinogereza, ndakwinginze niba ushaka kwirirwa umunsi wose uri guhumura neza. Ni byiza ko wakisiga perfume ukarekera utinogereje ukigendera kuko ko winogereza nyine uri kuyigabanya. Ahubwo rero nujya witera perfume ujye wirinda kuyinogereza. Ibanga rindi nakubwira kugira ngo uhumure neza umunsi wawe wose ni ukwita ku myenda ugiye kwambara niba y'ubwage iri guhumura neza. Tumaze gukora ibi byose we ku giti cyawe urahumura neza, ariko niwambara imyenda ifite umuhumuro utari mwiza byose birapfa. Ushobora gukoresha rero spray zabigenewe, ushobora gukoresha uri kumesa zigatuma imyenda yawe ihumura neza, yewe utanarinze uteramo zamba body spray, za body spray wisize ku mubiri cyangwa se perfume cyangwa se dodora. Hari ama produ ukoresha uri kumesa imyenda yawe, bikaba byatuma wambara imyenda igihumura uko nguko, mbese nayo ikaba umuhumuro wawe. Iyo nakubwira rero ushobora gukoresha ishobora gutuma imyenda yawe ihumura neza, ni yitwa Fabrics. Ndetse wanakoresha Fabric Softeners zihumura neza nazo. Icyo wakoresha cyose icyangombwa ni ukora uburyo bwawe imyenda yawe ihumura neza, bityo ni kwicira umuhumuro ahubwo iyo ikaza yongeraho akayo.
nkuko turi kurebera hamwe amabanga yo guhumura neza umunsi wose irindi bangana kugira kano kanya no kwitera perfume umaze kwambara kongera ukitera perfume umaze kwambara bimwe abantu bose dusanzwe dukora ni bimwe mu bizagufasha kwirirwa umunsi wose uri guhumura neza ushobora kuba wisize perfume za mbere ama body spray ya mbere byose wakoze mbere ariko niyo bya niyo zishobora gushira ku mubiri ku myenda zizaba ziriho rero kwishyira perfume ku myenda nabyo biri mu bizagufasha guhomora neza umunsi wose kuko niyo yashira ku mubiri ariko ku myenda izabikiriho atwareberaga hamwe amabanga yo guhumura neza umunsi wose ibanga rya nyuma rero nakubwira kano kanya no kugendana spray hari abantu bamwe na bamwe bagendana spray kandi usanga umuntu utabizi neza baseka ariko mubwire harimo ibanga kugendana spray kuko nyine bituma wirirwa umunsi wose uhumura neza niba rero ushaka kurenzaho ugahumura neza koko nkuko abipanzi wakwitwaza spray ahujya hose mu gakapu kawe kuburyo niwumva yamumura utakiri kuyumva uko bishaka wakongera ukitera kagahumuro nyine wapanze kuri bugire kakaza ibi ndumva byafasha cyane cyane babantu mukunda gufata utumoto babantu dukunda gufata utumoto rero turabizi neza umva moto ikumaraho perfume yose witeye bikakurenga ugasigara uvuga nise harano buriye se ira perfume nagihumura kugeza nimugoroba rero niba ugenda ku kamoto uho rute gutumoto ku bantu bakunda utumoto nkanje ahangaha ni byiza ko wajya ugenda na spray inyuma uvuye kuri moto kongera ukipuriza ukagarura wa muhumuro wawe gusa nanone niba udakunze gufata utumoto niyo wabura fata moto ndatekereza ibi byose nakubwiye haruguru rwose nabwo umuhumuro wawe rwose wapfa kugushiraho gutyo gusa pe batekereza n'ubundi wakomeza ukagira wa muhumuro wawe ngaye nguko rero ayo niyo mabanga yo guhumura neza umunsi wose ikintu kimwe numva narenzaho nuko impumuro nyinshi yo zivanze hari igihe bidahumura neza reka nsoze mbikubwiye neza utazafata ukavanga ama body spray utazi byari byo yakubwiye ngo ni body spray gusugiye muri shop runaka uguze ama perfume uguze iki kugira ngo ukomeze uhumure neza iyo bivanze ari byinshi bifite imihumuro itandukanye bishobora kuguha umuhumuro utari mwiza cyangwa se bigahumura nabi nyine nabagira inama rero yo kumenya ngo body spray amavuta wisize perfume ukoresha ibyo byose rero biguhuriyeho imvange yabyo nayo bituma uhumura neza gusa uzite kubyo uri gukoresha nge nguko rero ndatekereza yuko umva ukirangiza kumva ikiganiro ubu ngubu noneho umenye uburyo uzajya wiyitaho kugira ngo wirirwe umunsi wose uri guhumura neza ku buryo bazajya baza bakakubwira ati umva uri guhumura neza pe wow ukumva umuntu arakubwira ati umuntu ukumuntu uhumura neza si byiza rata guhumura neza rero nibyo bituma umuntu ubundi iyo umuntu ari guhumura neza sha ngiye ku giti cyanjye nyine navuga ko iyo uhumura neza nyine nawe wumva wambaye neza kuko iyo wambaye neza utisize utari guhumura neza cyangwa se utisize agaperfume muvandi kandi noneho perfume ku bantu bayimenyereye rwose perfume nayo umva igira koroni ku muntu ku buryo iyo wabuze perfume nyine wumva utameze neza pe utameze neza ku buryo niyo wakambara ya myenda myiza yawe utuvuga ati ushobora kumva wambaye ya myenda yawe mu rugo nyine biraho bisanzwe ariko iyo uri guhumura neza ukambara kenda kawe neza niyo kaba katari keza ari kukumva yuko uri guhumura ugenda rwose ufite confidence mu bantu rero ita ku mpumuro yawe ubundi wirirwa umunsi wose uri guhumura neza umunsi mwiza.